Nyakubahwa Minisitiri, hari icyifuzo abahagarariye wenda abakuriye uburenganzira bwa muntu basabaga cy'uko abari mu magororero wenda bajya bahabwa umunsi umwe wenda mu mwaka cyangwa se mu mezi 6 wo gutera akabariro ku miryango yabo. Aya mavugurura hari icyo abivugaho? Ubundi kugorora umuntu cyangwa ibihano runaka binajyana n'imico y'ahantu, imico y'igihugu, imico y'Abanyarwanda. Hari ibihugu usanga ibyo bikorwa, ibyo byemewe, ariko twe mu myumvire yacu nk'Abanyarwanda, mu mico yacu nk'Abanyarwanda, ntabwo ibyo tubyemerera ufunzwe, kuko ufunzwe agomba kugira bimwe mu byo atemererwa kugira ngo koko yumve ko yakosheje kandi yitandukanye n'ibyo yakoze. Mu muco wacu rero ntabwo ububasha kuri mu gihano runaka bwo kuba yahura n'umuryango we bagahuza urugwiro kugeza n'aho ngaho wari uvuze. Mu mico yacu ntabwo tubasha kubyakira, bityo tukaba tutarabyemera. Wenda bizagenda biganirwaho, ariko mu yandi magambo uyu munsi ntabwo tubyemera, no mu mavugurura turimo tujyamo ntabwo rwose ibyo byemewe.